igihe gitoya ni igihe gito cyane akakanya mu gihe kitari kinini ndabazanira n'umufasha wanjye abantu nabo barabinsabye bati ese gukorana n'ibiganiro n'abandi wabanje ugakorana n'ibiganiro n'umufasha wawe n'umugore wanjye nkunda umugore wanjye wihangana umugore wanjye w'umunyabwenge umugore wanjye ushobora kukugira inama aho wari ugiye gutana ukagaruka ntabwo ari ukumutaka nta nubwo ari ukumuvuga njyewe Gikeri ndagusuhuza cyane Gikeri Theoneste ndagusuhuza cyane. Uri umufana wanjye kandi ubyerekana ahantu hose. Ahantu hose batinyutse kuvuga izina ryanjye. Ahantu hose bavuga izina ryanjye mbate. Comment zawe ndazibona ndabona ukuntu. Hose aho bamvuze ushyiraho comment ndagukunda rero. Naye ndagukunda ndetse ndifuza fite icyifuzo cyuko twabonana turi babiri n'ukuri ndashaka ko tubonana turi babiri tugasangira ndetse tukanaganira si mu gitondo nahuye no mutubuzi uwa danje umutubuzi yampamagaye arampamagara telefone sinayibona arongera arampamagara telefone sinayibona ampamagara inshuro eshanu zose mbonye umuntu wampamagaye inshuro eshanu ndamuhamagara muhamagaye ati ya ati bite byawe ndamubwira nti ni byiza kuko ni igisambo kibi cyane ni igisambo nimero ni iyi ariko reka nyicishemo numve ko igicamo reka nyicishemo atari ko ntacyo ati buriya atisete uwo muntu se ntacyo mupfana ukajya wenda ukamusobanura uti ni murumuna wanjye ni mukuru wanjye kugira ngo akumenye neza noneho akagutuburira akuzi neza kuko akenshi biyita abasirikari kandi ntabwo ari byo biyamaretse nyine bari kugenda cikagurika ariko turagerageza twumvikane ndikukubwira ndi gukorera hano muri Kongo yego kuko bari bahadusize nyine ariko mu mishiri imbere bitarenze kuri 28 dufite amakuru yuko bagomba kuzadusimbura yego ubwo nari naguhamagaye kubera gahunda yari nateguye kuko inaha ngaha hakunze kuba hakora amafaranga y'amadolari ndabizi ntiyakora muri Kongo yego yego kuko rero nibwo narebaga asanga afite ibihumbi 32 y'amadolari ariko noneho ntegura gahunda y'uburyo ngomba kuba nayohereza ubu hari umupeki ari kadogo yaramaze gutegera imodoka ubu wakomeje waje yego abakunzi banjye rero abo mu majyepfo abo mu majyaruguru ab'iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo ndabashuhuje cyane ntabwo nibagiwe abo mu bihugu by'abaturanyi cyane cyane hano hakurya i Burundi muri Congo i Bugande Tanzania Kenya ndetse no kugenda kugera za South Africa Zambia za Zimbabwe za Malawi ndetse ntabwo nibagiwe n'abasirikari ndetse n'abapolisi bari mu butumwa ndabizi neza ko babankurikiye kandi rwose aho bari hose bajya banyandikira bakashyiraho comment bambwira ko mbamarirungu kandi bari abasirikari n'abapolisi mbaha gukora akazi neza cyane iyo bari hariya mu butumwa bakibuka ko naha mu Rwanda ari amahoro n'ukuri ndabashuhuje ndetse nsuhuje n'abadiaspora abari ku migabane y'Iburayi mwese ndabashuhuje uyu munsi rero ikintu kinzanye ni ukugira ngo nagiye nyura mu byifuzo byanyu byifuzo bya benshi narabibonye nagira ngo mbabwire ko ntabwo natereye agati mu ryinyo ama message yose comment mwohereza zose narazisomye abantu benshi rero bansabye baravuze bati Ndimbati TV turumva itavugitse neza narabumvishe buriye abantu benshi bahurije ku izina nanjye nemeye kuba nahitamo kugira ngo izina niba ari ryo mumpitiyemo kandi buriya nimwe numvira nimwebwe munyobora kuko nagiye mbibasaba inshuro nyinshi ni ndashaka ibitekerezo byanyu Ndimba TV
abantu ni kuba arimo kugenda bambwira muri muri comment abantu babimbwiye ari benshi rero ntabwo na jya kure yanyu hari impamvu mwakomeje kuvuga muti ndimbati nirivugitse neza niba ari uko ariko nari nsanzwe nitwa ariko reka mbubahirize reka numva ibyifuzo byanyu nkuko nagiye mbibasaba noneho nubahiriza icyifuzo cyanyu rero cano reka tuyite ndimba tv ndimba tv ndimba tv ndimba tv ngira ngo umuntu wari wese noneho arabasha kubyumva ntabwo ngiye kure ya ndimbati ariko ndimba tv nibura muraza kujya muyikurikirana n'ubundi nkuko bisanzwe murajya muyikurikirana kandi nkuko nabibabwiye ni igihe gito cyane akakanya mu gihe kitari kinini ndabazanira n'umufasha wanjye abantu nabo barabinsabye bati ese kukorana n'ibiganiro n'abandi wabanje ugakorana n'ibiganiro n'umufasha wawe n'umugore wanjye nkunda umugore wanjye wihangana umugore wanjye w'umunyabwenge umugore wanjye ushobora kukugira inama aho wari ugiye gutana ukagaruka ntabwo ari ukumutaka nta nubwo ari ukumuvuga njyewe ubwanjye yarihanganye kandi ndabimushimira cyane rero nagira ngo akakanya nongere mbabwire ngo naje kandi ndi kumwe namwe ntabwo rero nibagiwe umuntu witwa Gikeri ndagusuhuza cyane Gikeri Theoneste ndagusuhuza cyane uri umufana wanje kandi ubyerekana ahantu hose batinyutse kuvuga izina ryanjye ahantu hose bavuga izina rya ndimbati comment zawe ndazibona ndabona ukuntu hose aho bamvuze ushyiraho comment ndagukunda rero naye ndagukunda ndetse ndifuza fite icyifuzo cyuko twabonana turi babiri nukuri ndashaka ko tubonana turi babiri tugasangira ndetse tukanaganira nkanagushimira nkureba kuko uri umuntu w'agaciro imbere yanjye iyo mbonye comment ku bantu bamvuga neza cyangwa bamvuga nabi hose ntago uhatangwa ndagushimye rero ni umuco mwiza ndetse mbwira nabandi nukuri ndabizi neza murankunda ni mubigaragaze ni mubyandike muri comment ndabibona ni mubimbwire biranshimisha kandi nanjye ntago mba nagiye kure yanyu akakanya rero nagira ngo mbasangize ibyo byose nongere nibutse abantu bari mu bihugu by'Iburayi ko nanjye ndi kumwe namwe mujya mwifuza kumvugisha mujya mwifuza kuganira nanjye twabonye urubuga tuganiriraho nimushyire ibitekerezo byanyu mumbaze ibyo mushaka ndahari kandi mpari ku bwanyu rero akakanya nagira ngo mbabwire ko noneho ubu tugiye kwiga kandi tugiye kwiga ikintu gikomeye muri iki gitondo cyo kuri uyu munsi nagira ngo twige kandi dufate ejo utazahura n'ikibazo nahuye nacyo hitwaramo neza ariko iyo ntakitwaramo neza kari kabaye uyu munsi mu gitondo nahuye no mutubuzi wa dange umutubuzi yampamagaye arampamagara telefone sinayibona arongera arampamagara telefone sinayibona ampamagara inshuro eshanu zose mbonye umuntu wampamagaye inshuro eshanu ndamuhamagara muhamagaye ati bite byawe ndamubwira nti ni byiza ahita ambwira ati se atubanza utamenye ati ni wa musirikare w'inshuti yawe ati ntabwo unyibuka kubera rero abasirikare benshi ari inshuti zanjye ndavuga nti yego ati ubu rero ati nsigaye ati nagiye batujyanye muri Congo ati niho turimo gukorera ati none atariko atamareza arimo aracika ati kwanza ati reka
mbanze gatoya tendaje nkuvugisha naho ibyo yaragiye kureba simbizi yaragiye kureba amazina yanjye kwa kundi ujya nko kuri mobile money yaragiye kureba amazina yanjye yagarutse rero noneho anyihamagariye ambwira ati bite Bosco iyo umuntu avuze Bosco rero no muntu iryo zina burivanye kuri mobile money niho abarivanye ubundi rwose umuntu uvuze Bosco aba ari umuntu umperuka kera kuko izina murabizi ryarahindutse ni ndimbati nibura iyajya kuvuga ati ndimbati ubwo rera kibivuga nahise mbyumva ndavuga ni chantage ndaje ahubwo nenye ibyanyu yampamagaye rero ajyaho arambwira ambwira ukuntu hari ahantu yagiriye amahirwe yo kubona amadolari menshi cyane amadolari menshi none akaba yategeye umwana guciye ubutaka bikaba byanze yanyuze mu mazi mu kivu akaba avuga ati rero namuhaye nimero zawe nagiraho ngaho najye namara kujabuka arakubwira hanyuma namara kuguhamagara uravugana n'uwa taxi vatiri ibintu byinshi arambwira mutega amatwi ye ariko ikibabaje nuko yahise yarangije nabi nkaba rero mu byukuri ntabwo ndi buje kure y'ibyo twavuganye nimubishaka ndabishyiraho kuko buriya uzajya ugira amakenga nugira amakenga umuntu naguhamagara agatangira kukubwira cyangwa se akakubwirira ibinyuranyije cyangwa ukamukeka uwo muntu uzashaka ukuntu usigana n'ijwi rye ariko yaranyibye birangiye ubwo yarambwiye ati rero mu mafaranga azaza atungiye kukubwira imubare y'ibanga ati umubare w'ibanga ngiye kukubwira ni umubare ufunga marete diplomatri mayo mafaranga ibihumbi 38 ako kanya ndavuga nti ibihumbi 38 wowe wabivanye hehe nimero ndaza kuzibaha ejo na mwe atazabatuburira kuko ni igisambo kibi cyane ni igisambo nimero niye ariko rekanyicishemo numve ko igicamo rekanyicishemo ngo yitwa Yoweri rekanyicishijemo iciyemo halo mwiriwe neza mwigeze kumpamagarara na guhamagaye ariko twavuganye ni wa muntu warashaka kuntumaho umwana okay Sawa. Senzi niba ari we mba nahamagaye n'abantu benshi. Hari n'undi wamamagaye numvise ijwi. Ijwi rirajya kuba nkaho ari ryo. Ariko ni ryo. N'uyu. Noyo rero niwe mutubuzi nimero ye ase bano yabantu bundi aya majwi nubwo ubundi rero no kubahaye nimero nta nikimaze gukwiye nimero akenshi nta nubwo ziba zibabaruyeho izi nimero ntiziba zibabaruyeho no
numva harundi harundi zinimero izinimero ntanicyo zamara kuko aba batubuze bafite imitwe myinshi bafite imitwe myinshi wumvisha ikintu ntangiye kumubaza nti bite akumvijwe ati twavuganye nyine aba rero cyane cyane ko biranatukana biranatukana cyane kirangiza yakigutawe gito cyahise kintuka ku mubyeyi wanje cyahise kintuka kuri mama kintuka cyambwe gitika bitesoni ariko cyahise kintuka rero nagira ngo amajwi yo ndaje nyabumvishe mwumve uburyo aba bajura babafite ubwenge agushukisha ibintu byinshi waba utazi gukurikirana neza ukabyumva utyo birangiza bite rero ukuntu ubundi birangiza bisoza bisoza kubwiye ati harya ati rero ati kuri ayo mafaranga n'ubundi uzayafata bunyohereje 1000 akubwira make ashobora no kukubwira 20,000 noneho ukumva umuntu kwizeye ukoherereje amafaranga ukajya umushidikanyaho yarangiza yavuza amazina yawe ajya kuri nimero yawe agahita ajya kuri mobile money akareba amazina je agahita guhamagara mu izina ako kanya iyo umubwiye uti iyo nimero rero ntabwo ari ngibaruyeho agahita avuga ati nari nkwitiranyije atari ko ntacyo ati buriya ati sete uwo muntu se ntacyo mupfana ukajya wenda ukamusobanura uti ni muhuru umuntu wanjye ni mukuru wanjye kugira ngo akumenye neza noneho akagutuburira akuzi neza reba ariko umuntu kugira ngo akwizere aguhamagare ngo ari mu mashyamba ya Kongo ngo narangiza ngo akoherereze 38,000,000 z'amadolari ngo umubikire ngo kubera ko ngo inzira by the way aba bantu bakwiriye gushakishwa kuko barasebya n'igisirikare cyacu kuko akenshi biyita abasirikare kandi ntabwo ari byo ni gute ushobora kwitira umusirikare ukavuga ngo ukajya gutubura sha umunsi mwafashwe uriyitira umusirikare wowe abasirikare barahangayitse mu ishyamba abasirikare barahangayitse ku rugamba abasirikare barahangayitse aho bari bari turindiye umutekano badushakira umutekano amanywa n'ijoro wowe urajya ukamwitirira wowe ukajya kuvuga ngo uri umusirikare ngo wabonye amafaranga ngo none ngo ugiye kuyoherereza umuntu we tansio byamareso nyina bari kugenda cika guri ariko turagerageza twumvikana ndikukubwira ndi gukorera hano muri Kongo yego kuko bari bahadusize nyina ariko mu mishiri imbere bitarenze kuri 28 dufite amakuru yuko bagomba kuzadusimbura yego ubwo nari naguhamagaye kubera gahunda inateguye kuko inahanga akunze kubakora amafaranga y'amadolari ndabizi ntiyakora muri Kongo yego yego kuko rero nibwo narebaga asanga mfite 32,000 y'amadolari ariko noneho ntegura gahunda y'uburyo ngomba kuba nayohereza ubu hari umupeki hari kadogo namaze gutegera imodoka ubu wakomeje waje yego kuko ubwo naguhamagaraga nari kugira ngo tubanze kuba twaganira ariko numva telefone ndabwo itoshye yego bibaye byiza rero kuba wafashuka ukongera ukampamagara ubwo nanjye mfite mpamagara umwana ngo baze wenda aho yaba ageze ambwiye ko aribwo agifata akato nibwo agifata ubwato ukuntu nabiteguye rero yee abona ko hari abapeti barangije kwiga bizi ibijyanye na hoteleri yego nari natuje peti umwe ndangije musabira uruhushya noneho nifashisha kano kamashini ka laptop ndavuga ati njye mfite petit frere wanjye uri gushaka kujya kwiga kaminuza ndangira nsatse ubufasha bwa mashini yego gira chance rero bemera kuba bambereza urwo ruhushya barukwemereye ke nibwo nategura ku mwana rero noneho ufata ya mafaranga ufata akamashini kano kavarisi kara ka kano kavarisi nyine ka urakabona ka automatique kavarisi gafungurwa na paswa turakabona ndakabona kamarete diplomate yes ok ndangije shyiramo ya mafaranga ndangije nkoresha paswa ndafunga ari gufunga rero nibwo na
fata gomana ndamutegura ubona mutege imodoka iwo ngambo yuri mu muhingure yari hafi n'icyambu cyarubavu kizenye ubwato ya hari bwambukire ndagari uze ni imodoka rero ngo yumwambutse ku mupaka yego urumva ko byasaba yuko bari bumuce bamusaka bamusaka bayabona iriya vayise yabisaba yuko turi buyisorere akaba na gahunda zo kumucekinga bakamusaka harya warumbwiye ngo nangahe no kuvuga ngo ibihumbi 38 38 by'idolari 38 okay reka rero dukomeze twige kwandimba TV mu byukuri ako kanya njewe iyo njya kuba umuntu umwumva neza akumva ndi bubyumve mu kanya gato yari hari kuza undi mutubuzi mugenzi we wiyise wa mwana yatumye kampamagara ati kanaka akuntumyeho ati none bunaringeze igisenyi mfashe taxi vatiri nagira ngo nguhe umutagisimeni muvugane urumva ko abantu ari igishene agahitamo undi mutubuzi wa gatatu ati rero njyewe ndi umutagisimeni uyu mwana yarambwiye ko muzana I Kigali kandi ntabwo nshobora guhaguruka nta mafaranga ubwo nkajyaho ukajyaho ugashyashyana waba utanayafite ukayaguza kakubwira ati nangahe kavuga ati ntago tuvuganye wenda 80 ariko ntabwo nahaguruka amafaranga nibura nabonye kimwe cyakabiye 80 niyo tuvuganye kandi ugasanga vuze namake kubera ubujura warangiza ukavuga uti 40,000 ku muntu ugiye kunzanira amadolari nkaba mbitse naza n'ubundi ko azabamo nk'igihumbi cyane cyane ko yari yavuze ko ndi buvanemo igihumbi arambwira imibare mfungura nkavanamo igihumbi nkakivunjisha namara kukivunjisha nkishyura umutayisimeni narangiza nkafata 40,000 ngo 40,000 nkabiha uwo mwana ngo nicyo giciro bavuganye rewe umuntu uturukanye umuzigo nk'uwo muri Kongo ye ngo arahembwe 40,000 40 yambutse mu mazi hejuru atwaye ariko yari yavuze ko ngo atazi icyo atwaye da ariko ibyo byose uwo utwara iyo mizigo yakagombye kubamenyereye rero ubwo nari guhita nishyura taxi watiri idahari amafaranga bakaba barayariye urumva ko batubuze bamaze kuba batatu hari uwatumwe hari uwampamagaye hari n'umushoferi witwa taxi vatiri sabo gusa rero hari nabandi bagira gutyo bakakohereza message bagahita baguhamagara ngo yowe ngo tuyobeje ngo amafaranga ngo arayobye ngo rwose ngo yadusubiza ngo twanze guhamagara muri MTN ngo babe bafunga nimero yawe ngo none ngo wayadusubiza abakire cyane rero abakire mugira ibifaranga byinshi kuri mobile money ako kanyu hita ureba aho ugahita wohereza n'abatubuzi abo batubuzi noneho hari abandi abo batuburira bafite amamodoka n'abagore bibizongereze umugore azamuka atwaye imodoka abo bantu reka mbabwira ahantu baba hariya urabona umuhanda uva igikondo unyura hasi ukazamuka ugatunguka kuri 40 abenshi niho baba no kwa mutwe hariya na hariya hafi hariya abo bantu dore uko babigenza bahagarara batandukanye umwe ahagarara nka hano muri metero undagahagara nko muri metero 200 undagahagara nko mu zindi 200 undagahagara nko mu zindi 200 uwa mbere rero imuciyeho dore uko abigenza cyane cyane babonye nk'umugore abagore cyane hari ndiko nabandi bantu batunza amamodoka vuba akaba atabizi uwa mbere ahita gusifura cyane akaguhagarika ukamusuzugura ndo ukavuga uti we na nushaka rifite wagera kundi baba bavuganye nawe akagusifura akajya mu muhanda agahagarika ubwo iyo urenze uwa kabiri uwa gatatu ntiwamurenga uravuga uti aba abantu bari kumpagarika ni ibiki ako kanya rero ahita aza ati mana we ati wari upfuye kubera iki se ati dore pine ati do ati reba ati pine yavuyemo urimo uragendera neza turimo uragendera ku ijante wareba ugasanga ipine irimo ese ari ati dore ipine yari itakaye ntabwo buriya
warangiza ugahita utekereza uti hari n'abandi bampagaritse buriya babibonye babibonye kare koko yarangiza ku kanya abivuga yagiye munsi y'imodoka abafite ikiburo mu ntoki agahita agenda nibivuta agahita kotorora agahita azana ibura ati do ati ntureba ati imodoka yari yafungutse kare ati yari kwishe byari birangiye reba rero umugore we utwaye imodoka nibyo imodoka ntabizi byo gukanika ntabizi agahita titira kandi ubwo abanakubwira ati Imana iragukunda atari gusengera he ati yewe atuzatanga ituro ryishimwe ati kuko ati byari birangiye ati kandi noneho ati pine y'imbere yo ni mbi cyane pine y'imbere ati iyo irica ati yewe n'umurambo ntibari kubona rwose iyi pine iramuka ivuye umuntu agahita agira ubwoba ako kanya dore icyo bakora bahita bavuga batigira hirya twe tuzi ukuntu tuyirwaza erega ukavaho kwicara ku ruhande akwicaramo akaba arazamutse hari ahantu bazamuka rero bakinjira mu biryo ngo hatari n'igaraje hari ikibuga ako kanya bagahita bayiparika batireka tuyikorera wajya kubona ukabona arafunguye arakubwiye ati ye baba we ati nta n'amasaro yarasigayemo turi kubera kugira amasaro yagiye ata ubwo ako kanya uhita umubwira utese nangahe atakubwiye ati simbizi ati reka mbaze agahita ahamagara ubwo ahamagaye umwe muri ba bandi akabwira ati amasaro ni 30,000 ati mpa 30,000 simbuke nyazane akaza ubwo imodokari bahita bayishwanyaguza bakayihindura uburere noneho bakagugurisha piyese nk'izi 200,000 kandi imodokari ntacyo yapfuye barangiza bakongera bakayifunga ukagenda wowe ukitwa ko waguze piyese amafaranga kandi reka da byose baba bakuriye rero reka sezere mbabwira ngo byose birashoboka ko bagutuburira nyamara byose birashoboka bayi rero mbasezeyeho kandi ndabakunda mukomeze rero murebe ndi nongere mbisubiremo ni murebe ndimba TV ku cyifuzo cyanyu icyo ni cyifuzo cyanyu kandi nacyubahije ndimba TV murakoze cyane rero nimukomeze mwirinde kandi mugira amakenga iri ni ryo rya isomo ry'umunsi murakoze cyane byose birashoboka.